ya ndabasuje nshuti bakunze imanzi TV. Uyu ni umwanya wanyu jyenamwe turi kumwe ndabakunda cyane. Ok, tugiye gutangira ikiganiro. Through the darkness and good times, I knew I'd make it through, and the world thought I had it all, but I won't. Uko twara ubuzima bwe n'ibiyarimo n'ukuntu agomba kubyitwara uko yabigenza kugira ngo agende neza. Ntabwo rero turi gutinda, rimwe na rimwe usanga tuyitabona hanyuma tukazicuza. Ni kenshi cyane umuntu yicuza kandi yijyanyemo nta buri munsi, kandi yari afite umwanya wo kubitekerezaho no kubihindura. Umunsi rero tuzabasha kuburyo twajya duhitamo neza tukarwanya kwicuza. Biba byiza cyane niba tubicuza ariko nanone niba atari byiza kwicuza, ariko iyo wicujije ikintu hakiri uburyo bwo kugikemura. Mu kinyarwanda baravuga ngo amazi atararenga aho ho kabisa. Ntabwo kwicuza ni ngombwa rimwe, ariko nanone hari icyo iyo hari icyo ukiramira nta cyo biba bitwaye. Rimwe na rimwe rero iyo turi kwicuza nzabasha guhangana nabyo. Nanone ukamenya ko ikintu ugiye gutangira yaba ari umushinga runaka ubyara inyungu, yaba ari uburyo ugiye guhindura n'imikorere yawe mu bijyanye no kwiga mu kazi se, ukabanza ugatekereza cyane ku kizavamo. Iyo ubona bishobora kuzakujyana mu risike uragira urabihagarika
ukabanza ugatekereza neza. Turakomeza mu kanya, reka dufate akaruhuko gato.